Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ndizera ko muri tayari ngo tujyane muri aya makuru atari hivumbe. Umuyobozi wa Otani uyu nguyu ni Dan Santoni Baga afite ibyo avuze bikomeye cyane cyane aho abwiye isi ko byanze bikunze nitutareba neza ngo duhaguruke duhangane n'Umurusiya ati byanze bikunze Ukraine igiye kuva ku ikarita y'isi kandi kuweho n'Uburusiya bimeze bite rero reka twihute cyane mbahe ikaze mwese mwese aho mwaba muherereye mu kumugabane w'isi mushobora kuba muri mu gihugu cyo mu Rwanda ndetse abandi muri hanze y'u Rwanda niba uri hanze y'u Rwanda ariho dukurikiranira gatanu kuri gatanu nguhaye ikaze ndetse niba uri hanze y'u Rwanda mu Burundi ndetse no muri Congo bamwe bashobora kuba bari hani Bukavu abandi bari hani Goma abandi bari Rumbashi ndetse ni Murenge na Masisi hariyo Jordan namwe tubahaye ikaze muze tubane muri aya makuru atari hivumbi hanyuma turushaho gukomezanya ngira ngo mwayumvise ingingo z'ingenzi ziza kuba ziyagize rero ntujye kure kugira ngo tujyane niba uri muri Amerika cyangwa ukaba uri muri Canada cyangwa ukaba uri ahandi mu bice bitandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika byose tuguhaye ikaze wino tubane muri aya makuru atari hivumbi aca kuri Rwanda Paparazzi TV none ubundi tuhatwike tuhagurumanye bimwe birenze ukwemera nababwiye ko ari mwebwe bavandimwe ni mwebwe inshuti zanjye duhorana noneho rero turagiye uyu bamwita Jean Saint-Antoine bag avuyeyo avagira ikintu avuga ndetse ari kubwira isi n'impungenge nyinshi arimo kubona kuri iyi ntambara ya Ukraine rero bikaba byanze bikunze mu byo yavuze ni ibintu bishobora kugaragarira kuri buri muntu ari wese wacunze neza ukareba ushobora kubona ko uyu mugabo umuyobozi mukuru wa OTAN byanze bikunze ashobora kuba byo yavuze ari byo yabonye yavuze agize ati ndasaba kugira ngo mbabwire ibino bintu byanze kunze nkurikije ukuntu mbona Uburusiya burimo burasa naho burimo burasumbirizwa muri iyi ntambara ya Ukraine bashoje kuri Ukraine kandi bakaba bafite ikintu kimeze nk'ikimwaro cyo kuba bahagarika intambara bagasubirayo byanze bikunze mu mboni zacu ndetse n'ubutasi bwacu buratwereka ko byanze uko byagenda kose Uburusiya ashobora kuba byanze bikunze afite ikintu agiye kuba ari gupanga gukora kandi gishobora kuba kigiye gusibanganya Burundi Ukraine ku ikarita y'isi noneho bigahita birangira arakomeza aravuga ati abarusiya bamaze kubona yuko hari ibihugu bimwe na bimwe byatangiye kudohoka muri iyi ntambara byaratangaga inkunga noneho bakagenda basa n'abadohoka tuko badohoka ni ko umurusiya arimo arabicunga akavuga ati byanze bikunze intego yacu twayigezeho mwibuke ko umurusiya yavuze ati muzazitanga imbunda mu ruhe nimutekereze yuko twebwe tuzigera tudohoka ibi yarabivuze barabivuze cyane guhera mu kwezi kwa kane bavuga bati muzatanga imbunda mugeraho murambirwe ati kandi twebwe twiteguye kuzarwana iyi ntambara ndetse no kugera ku byatuzanye hano muri Ukraine ibi ngibi Uburusiya bwarabivugaga kenshi cyane ariko John Santoni Baga noneho nawe ubwe aravuze ati rwose ndagira ngo mbwire ibihugu birimo kudohoka mwakabyaramwe ndabasaba kugira ngo mwo kudohoka kudaha imbunda cyangwa gufasha Ukraine ati mumenye neza ko uyu mugabo aramutse yigobotoye agatsinda Ukraine muhite mumenya ko burayi bwose dirirangiye ikindi cyakabiri mumenye yuko igihugu cyose cyazaba cyarigeze gutanga imbunda muri ino ntambara ya Ukraine kizaba gihuye n'amakuba amwarenze ku buryo byanze bikunze ntabwo muzigera mugira amahoro Uburusiya mwarigeze kuburwanya muri Ukraine ati icyo mugomba kumenya dukurikije n'ubutasi bwacu ukuntu butubwira n'ukuntu butwereka intego z'Umurusiya nuko tugomba kubakubita tukabakubitira muri Ukraine byanze bikunze tugakomeza gusa potinga Ukraine aya ni amagambo ya Johnson Tombaga yahoze yararimo aravuga ati tugasapotinga Ukraine ku buryo tutagomba kudohora turamutse tuvuze turadohotse gatoya tuzaba duhaye icyuho Umurusiya kugira ngo abasha ayoboze isi inkoni y'icyuma kandi ikindi cya kabiri nk'uko twabitangiye twe tugaragaza ko turi inyuma ya Ukraine two gucika intege kuko Ukraine turamuka ducitse intege gutya Umurusiya akayirusha intege byanze bikunze
ikredi irava ku ikarita y'isi. Ati binje bindimo mbabwira ni ibintu njyewe mbona mu mboni yanjye kandi n'ubutasi bwacu bukomeza bubitubwira kuko uko byagenda kose mu Rusiya aramutse atsinze iyi ntambara byanze bikunza na Kiev yahagera byihuse namara kuhagera ikrena kayibohoza ntimuzatekereze ko ari mu perezida azayiha kuyiyobora byanze bikunza azayifata ashiremo ingabo ze ashiremo abagovernori ndetse n'abameya babari bo bayobora Ukraine ati byanze bikunza ibiye ihanaguritseho noneho ayomeke neza ku Burusi hanyuma rero undi muntu uzaba ufite ibibazo cyane nuwo bazabahana imbibi na Ukraine yitwaga Ukraine ubwo zaba yarahindutse Russia Federation uwo nguwo nawe byanze bikunze azaba huye n'ikibazo ubwo uratekereza Poland zabirihe kandi ari yirimo ariyo Poland zabirihehe kandi ibikoresho bya OTAN ndetse na OTAN ayihafite ibyicaro icyo ngicyure kukibona yenda wa Belarus azagira umutekano ari kuri kwibaza ibindi bihugu byose bihana imbibi ni byahanaga imbibi na Ukraine kandi byarayishyigikiye uratekereza hano umutekano bizagira kuva iki gihe cyose Ukraine yaba itangiye kuyoborwa n'Umurusiya urabona hari ibyo bihugu byose hari umutekano byagira arongera aravuga ati ndabasabye yewe ibingibi ndimo mbabwira ndashaka mubiha agaciro kandi nk'umuntu ureba kure ufite amakuru nuko tutagomba kuduhuka mwabyumvise ngo nuko tutagomba kuduhuka na gatoya kuba dushobora kureka gufasha Ukraine kuko Ukraine ni tudakomeza kuyitera inkunga ikadohoka umurusi wa murusi akayikimbagirana muzahite mumenya ko akuburayi ko gashobotse nta muntu uzajya arya ngo aryame ngasinzire nta nuzaba ugifite ikintu cye ku giti cye ngo kibeho kuko mu mboni zacu tubona ko Putin byanze bikunze aramutse atsinziye intambara azahita ayoboza isi cyuma cyane cyane ahereye ku Burayi igihugu cyose kizajya kigerageza kuvuga cyo mu Burayi azajya gikubita tanzitse kandi nta uri bubashe kumukubita uri nta muntu no muri bubashe kumukubita urushyi kwitama ati rero je ibyo ndimo kubabwira ni ibintu nikuriye ahantu kandi nzi neza ko ari byo rero mureke dukora ibishoboka byose tugaragarize Ukraine ko tuyiri inyuma n'ubundi twarashoye ni nko kubiba ariko mu buryo bwo kubiba turinda umutekano w'Uburayi kuko Putin ibi yabikoze afite target yarariho kandi ikindi cya kabiri biri yavuga ngo ni hari ibyo yaje kuri hari ibyo yashakaga mu gihugu cya Ukraine ngo agomba kugeraho izo ngizo niturufu arabeshya nta kintu yashakaga kugera ahubwo yari afite ubwoba yuko muri Ukraine hashobora kuza ibyicaro bya OTAN none aravuga ati yetani niramuka yinjiye muri Ukraine ibintu byose bizazamba ntabwo tuzaba dufite umutekano bitewe nuko OTAN zafata imbunda zayo ndetse zikomeye ikazizana hano hafi na Ukraine ati nize yazishize muri Ukraine byanze bikunze Uburusiya nta mutekano tuzaba dufite niyo mpamvu rero igaragara yatumye Putin atera Ukraine ati ibindi byose baba barimo kuvuga abarimo kubeshya na amatekera ngo ino kugira ngo yikize abantu abereke ko ari kurwanira ukuri gusa icyo nababwira cyo nuko igihe cyose tuzadohoka hanyuma hakabaho kuba Putin yatsinda intambara ya Ukraine n'ugomba kumenya ko byanze bikunze Ukraine ivuye ku ikarita y'isi bikarangira burundu hahandi Uburayi bwose buzahita bujya mu kangaratete Uburayi bwose buzahita bujya mu kangaratete ndetse byose ibyo bihugu byo mu Burayi nta mutekano bizaba bikigera iyo ngo ni Jan Santanberg niwe wavuze ibi ngibi mbagejeje kano kanya ariko kandi ntimujye kure reka nze mbazanira yandi makuru.